Ni karibu, harafunguye. Sitari. Niba ndibona. Bite? Ni sawa. Makuru y'iminsi? Amakuru ni meza, meze Meze neza. Nakoze. Meze neza. Amakuru ni meza. Wambaye nk'abandi, ntambaye nk'abakozi. Aha, nyine ntabwo ari hari imyidagaduro. Ko numva nakonje? Ngo ni uko wahoze mu nzu nyine, niyo mpamvu. None se kuba tugendereye bitandukanye? Nyine urebye nari gushaka Festus. Festus? Ubu buhoro se? Cyane, wari ni chéri wanjye. Wari Ni chéri wawe? Aha, ntabyo wari uzi? Ntabyo nzi. Ntabyo yakubwiye? Ahubwo ndumiwe. Kuva ryari? Tuhashize n'igihe kinini urebye. Sinzi uba yabikubwiye, ahubwo ndumiwe. Mbese ko ntawe uhari? Asuwe sha, njyewe buriya narumiwe, narumiwe. Wabonye bari abakobwa? Ntukajya urambwira njyewe. Njye nyine nibaza ikintu wabonye muri muhungu ku buryo yirirwa ari kubakiramo agapira kuriya. Bogari afite amafaranga, numbaza ibintu baba bari kumwiruka, sinzi ibintu bamubonyemo pe. Wagira ngo babuze abandi, wagira ngo abahungu barabuze, abahungu barahari. Sha, inkundo ziragwira, ni ukuri inkundo ziragwira, ruriya rwo rwaranyumije. Noneho ikintu kinatangaje, nta nubwo babizi, noneho nta nubwo babizi. Ubwo sinigute ashagira mbabazi. Ni ukuri ntabwo babizi. None si urebe ko bari ababebi, ari inshuti, ahubwo ntabwo bazi ko uriya muhungu bose aba ari kubakina, kandi wasanga nta n'umwe akunda muri bo. Ako mana, ibaze nkanjye bimbayeho sha, namukubita nkamubarura impanga. Mbabarira. Uzi njyewe bibaye nkabimenye namubarura. Ubwo si wambwira ngo abakobwa babiri noneho b'inshuti? Oya, noneho ngiye mfite amatsiko igihe bazaba babimenye ko bose Ubwo si bundi si ukuntu ari abakobwa bari inshuti magara magara, mva nta n'akantu batabwirana. Iyi karitsiye si irabizi ko ari inshuti. Ibaze rero ubundi bagenzi Rwanda bari kumwe. Akora uriya muhungu ntabwo ashobotse. Arashobotse heza buriya, kugira ngo ni nabo bonyine, urasanga hari n'abandi benshi. Cyane. Ariko ubu njye naramumenye, ntiyangera imbere, ntiyangera imbere, ubu naramumenye. Ariko tuzajya turareka ibintu byo kwiyemera sha, nawe ko Bamuhamagaye cyane nyine, nuko nzi ko nyine niza ndamusangayo, akazi ndamuhamagara. Ashobora kuba yagize indi gahunda, ariko nyine nazaza nko gutaha, uzi kumuvugisha kuri telefone. Nta munsi wari umeze ute? Ntawe. Nawe urabaza? Njye nta kibazo nyine, nagendanye naza kumubaza, nza kumubaza. Umubaza, ndavuga ko wamubuze. Nta kibazo. Reka nyine kanigendere, ubwo nyine aza kumubwira. Ndamubwira nawe. Eke, sawa, bye. Bye. Ah. Bro, wagiye? Wawe. Ariko uyu musaza wanjye nawe arakabije, mba mbona bazanamukubita pe. Ubundi kamuhamagare mwumvire iki. Allo bro, bimeze bite? Wagiye heza? Uranze pe. Ako Festo, ibintu bikora urabizi, uranze yigiza iy'akarere. Aha dore hano havuye undi mukobwa agushaka. Eee, namubwiye ko udahari nyine, ubwo muzaba murivuganira, ntabwo namenya ibyanyu. Sawa, ibyawe ntabwo nabijyamo. Sawa. Wanzigize. Yarambabarira. Reka nze nkubwire, ubundi nkuriya yashoborwa n'abakobwa babiri bamuzi, bakamupangira, bakamukubita, wenda bakamuvuna nk'amaguru kugira ngo bimubere n'isomo mu buzima. Baraza bari kugira Umuntu ngo aririrwa ari kwiruka mu bakobwa b'abandi. Baba bari kugira ngo ntibazamwiyicira bitewe n'ukuntu bamusariye, baramushegeye, wagira ngo ni igitangaza. Rero nibamenya ko babenshi Mbabarira, umbwize bizaba ukuri. ni filime. Bamusariye haba iki? Wamugana ntabwo nta mafaranga agira. Nta n'ibiceri yigirira, wenda ngo tuvuge ngo nibyo bamukurikiyeho. Numbaza ikintu cyatumye bashega kuriya. Noneho wibesha ukanamuvugaho uri kumubwira umwe muri bo. Yakwica. Yakwica. Bariya bakobwa njye mbona ntazi ibyabo, none njyewe sha mwana bibaza ariko. Nigeze kumubwira aho amora, ndi kumubwira ati: "Si buriya kariya gahungu wagakundiye iki?" Ubu mugize n'akantu gatoya. Noneho arangije aba arambwira gumfa uwo kuri chéri wanjye, ngo niba ari n'ibyo ngibyo, ngo ndavuze ngo ahita uhaguruka ugende. Ariko da nanjye Si ibyo gusa. Ariko da nanjye nakwirukana. None se wari ugiye kumubwira weho ngo ni akantu, niba yaramwikundiye, ukaba uri kujya kumubwira ngo ni akantu, ni gute atari Mbese kukwirukana? Ntabwo nari ndi Umunwa wawe kumubwiza uzagukoraho ukuri. nawe. Nari ndi kumubwiza ukuri, ariko Wari kumubwira- ataye akana bari kubatendeka, abizi ko ari Umva inshuti, Umva ari ubwire. kubatendekamo ibintu. Umunwa muremure uricishaga, wari ukujya kumwibaraguzaho. Shamana nawe ntuzajya uransetsa. Sawa. Ngo na umugirana akantu noneho. Ubwo Umuhungu yakunze. Ubwo nawe uraje, ubwo uraje. Umuhungu yakunze, ubu umugize akantu gatoya noneho. Ariko bana ubu wabona abona ajya abona uriya muhungu amurutura umuntu, ikigabo gifite etaje shaho. Sha, nandi kumva ubaye nka amora, ariko hano nahamaze n'igihe kinini, wasanga tuvuye hano dutahire. Nitahire pe, kanahaye maze hano umwanya munini, nitahire. Aha nawe nzaba ndumva bazagukubita umunwa, bazawuca no kujya kuvuga abagabo babandi ngo ni utuntu. Kubona ameze neza, kubona umeze neza, ukuntu ukeye iwawe, ntabwo utabizi ko uyu musore ntabwo asanzwe. Ndetse nta nubwo asanzwe. Ni uw'inazi. Umuntu Uko witeguye gutyo wagira ngo ni ko mana. Ijisho n'ijisho. Kumaze no kwikompika, nta kumana utayigira. Ntabwo ari kwikora, kubona n'ibiganza. Nta kumana utayigize. Kumva naje. Wagira ngo araje. Karibu. Umunsi ko kuba umunsi utabishaka. Urigerageza ko ibyo utazi kuvuga. Shayo. Nasubi. Kutavuga uri kiragira. Uri kigiye kutavuga? Oya. None se ko mukanga wagira muraziranye? Kubwire neza aho. Ako VP wewe n'uyu VP. Shayo, bimeze bite? Mbona. Uyu muntu muraziranye? Ihe? None tubwire, reka kwikiza, ntabwo uyikirage. Gusa Turaziranye. Nose rinda kuva ajyanye. Shaka kuva nawe mbwira ndi Kubwira ko bamubaka kuba nta soni wowe. Mbese kutavuga VP wabaye ikibazo. Nina n'isoni, wowe udutesha umutwe. Uzi umwanya natakaje kuri wowe? Uzi igihe natakaje? Ariko ntabwo ari ukubatesha umwanya. Abahungu b'imbesire bameze nk'aho baracyabaho. Oya. Ariko nyine winyubahuka ngo unyite imbesire. Imbesire. Mbese uri iki? Uri iki? Uri iki muri make? Uri iki? Ukifata ubu ngubu ubuzima ufite bwe natekereza tuvuga babiri icyarimwe. Eh? Ibintu biracyabaho. Uracece hano, nta n'isoni. Gira vuba, ngewe ndi kumva, ndi kureba nkumva nawe bakuruka, nta n'isoni. Abahungu bazi kuba amabaya. Genda. Ugende se uguruka umubaze. Yirukanka. Ubundi nanakuzanye. Uranyirukana. Nakuzanye. Ndetse ngewe nshaka kubona hano ngo bari. Hehehe. Reka nisubireho basi mfate. Genda, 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 genda. Nta n'isoni ugira ngo ugire ute? Ntabwo uzi ngo ni abahungu bahari muri iki gihugu bagusumba, nta n'aho muhuriye, bro. Linda, biriya bintu biracyabaho. Njyewe ndanumiye pe, Kumva narwaye. Umuhungu yifate. Yesu mwana. Ni hatari. Shasa aho kajya kuba ndyamye ngabanye izi stress. Nyine igendere, ubone umushyitsi wawe.